amakuru mashyashya agezweho ku Tundi TV. Ni amakuru dukesha ibinyamakuru bitandukanye byo muri Amerika, harimo Fox na Al Jazeera, aho batanze amakuru y'uko Perezida Donald Trump yatanze itangazo yategetse igisirikare cya Amerika gutangiza ibitero simusiga ku bahuti bo muri Yemen. Itangazamakuru ryo muri Amerika ryavuze ko igisirikare cya Amerika cyateye ibisasu ku butaka bunini bwa Yemen, aho cyarashe muri tageti zirenga 20 mu murwa mukuru wa Yemen, Sana. Icyumweru gishize abahuti bo muri Yemen basezeranije Amerika ko batazareka gukora ibitero byabo mu nyanja itukura ku mato ya Amerika, mu gihe intambara yo muri Gaza yaramuka idahagaritswe. Gusa uko ibyo bitero byakomeje kugenda, abasesenguzi bamwe bagendaga bavuga ko ibyo bitero bitagambiriye abahutsi bo muri Yemen gusa, ahubwo ko ari na message ikomeye bari koherereza Ayatollah wa Iran. Aho bakomeje bavuga ko ibi bitero bishobora kuba ari ibya nyuma ku bahuti bagabye ibitero mu nyanja itukura ku mato ya Amerika. Amerika yibasiye ahantu uyu mutwe w'abahuti wifashishaga ugaba ibitero ku mato ya Amerika, ashobora kuba harimo ibirindiro n'intwaro aho zabikwaga. Ibyo bitero byibasiye ahantu abahuti hose bajyaga bifashisha kugira ngo bagabe ibitero ku mato yarari mu nyanja itukura. Ikindi wamenya ni uko Iran yoherezaga ubufasha bukomeye cyane abahuti, kandi yabifashijwemo n'Abashinwa. Bari baherutse kohereza amato na za misile biherekejwe n'imyitozo ikomeye cyane ya gisirikare. Ubu mu kirere cy'umurwa mukuru wa Sana haragaragara urwokotsi rwinshi cyane nyuma y'ibitero Amerika yagabye kuri uwo mutwe w'abahuti. Mu by'ukuri kugeza amagingo aya ngaya nta makuru turamenya neza cyangwa avuga neza ibyangiritse cyangwa ahantu haba hibasiwe n'ibyo bitero. Turakomeza tubakurikirane naho mu kanya mu makuru yacu ataha.